twige kubaho. Bavandimwe, ubu buzima turimo nubwo butubana bugufi hano ku isi bumeze nk'urugendo rurerure rurimo amahurizo menshi, akenshi atugora kuyabonera ibisubizo. Umuntu wese ushyira mu gaciro agomba iteka gutekereza uko ejo azamera, atari nawe gusa ari na sosiyete arimo. Nyamara babiri bicaye bakajya inama bagana icyiza, Imana irabasanga. Umuntu utazi kwibaza impamvu ariho niwe ushobora no kugera aho akora bidakorwa. Twige kubaho, isi tuyita ku bwiza. Ikiganiro Twige kubaho mugikurikira ku cyumweru saa 12:30 za mu gitondo no kuwa kabiri saa 3:30 zo ku mugoroba kuri Radio Maria Rwanda. Turabasuhuje inshuti za Radio Maria Rwanda, nimugira amahoro ya Kristo. Murasuhuzwa na Vincent de Paul Ntabanganyimana. Twongeye kubaha ikaze mu kiganiro cyacu Twige kubaho. Muri iki kiganiro tugiye kuganira ku ngingo yitwa ugushidikanya. Nk'uko bisanzwe rero tukaba tugiye gufashwa na Padiri Kayisabe Vedaste kugira ngo dushobore kumvira hamwe no kurebera hamwe iyi ngingo ijyanye no gushidikanya, twumve uko twakwitwara rero muri ubwo buzima bwacu bwa buri munsi. Tubahaye ikaze ngira ngo twakire Padiri Kayisabe Vedaste atufashe. Tubahaye ikaze. Murakoze cyane, ndabashuhuje nanjye. Nk'uko rero nari maze kubivuga, mu buzima bw'umuntu habamo ikintu cyitwa gushidikanya. Ese gushidikanya ni iki? Ngira ngo gushidikanya ni igikorwa ariko atari igikorwa cyo hanze y'umuntu, kibera hanze y'umuntu, ni ikibera mu muntu. Burya hari ibikorwa umuntu yakwita ko ari ibikorwa bibera mu bwenge bw'umuntu, mu mibonere y'umuntu, uko areba n'ukuntu agira uko yita ibintu. Gushidikanya rero biri hagati yo kumenya no kuyoberwa. Ni ukuvuga ni nk'uwo mwanya uri hagati yo kumenya no kuyoberwa. Hari ibintu uvuga uti ndabizi neza, urumva kumenya ubwabyo ni igikorwa nyine cy'ubwenge kiri muri wowe, kibera muri wowe. Hanyuma icyo gikorwa ushobora kugitandukanya n'ibikorwa wenda byo hanze, kugira ngo abaduteze amatwi wenda dushobore kubafasha gutandukanya igikorwa cyo muri wowe n'igikorwa cyo hanze yawe, ariko gikozwe na, tuvuge nko guhinga ni igikorwa kiri hanze yawe kuko kiragaragara, ariko tuvuge nk'igikorwa nk'icyo cyo gutekereza ni igikorwa umuntu atareba ngo akibone, kibera muri wowe, kiri muri wowe ubwawe. Gushidikanya rero ni igihe udahamya uti iki ndakizi neza koko, cyangwa se ngo uvuge ngo sinkizi namba. Hari igihe rero uba ufite akantu uzi gato n'ibindi wenda wumva utazi neza, ku buryo utaterura ngo uhamye ukuri kw'ibyo ugiye kuvuga, ubumenyi buba butuzuye. Tuvuge niba wabonye umuntu ajya i Burayi, umuntu akakubaza ati kanaka arahagana hehe, ushobora kuvuga uti yagiye i Burayi niko yambwiye. Yakubaza ati mu kihe gihugu, wenda ugasanga yarakubwiye yuko ashobora kuzajya mu Bufaransa, mu Bubiligi, mu Busuwisi, none ariko amatariki wenda yakubwiye azaba ari hamwe cyangwa ari ahandi ukaba utayibuka neza. Hari igihe rero usanga ibyo uzi kuri ibyo ngibyo biri hagati. Ushobora kuvuga uti ashobora kuba ari nko mu Bufaransa kuko yari yambwiye ko azahera mu Bufaransa, ariko ntuzi uko byagenze, wenda yaragiye ahera aho yari kurangiriza. Icyo gihe rero mu gusubiza usubiza ushidikanya. Ni hahandi umuntu avuga ati ahari yaba arahagana, aha birashoboka yuko yaba ariho akora ikindi. Iyo birashoboka na ahari ubanza nibyo bitangirira interuro irimo gushidikanya, ku buryo ni hagati mbese yo kumenya no kuyoberwa. Iyo ushidikanya nibura ufite bikeya uzi, ariko ingingo zose zigize ukuri ushaka kuvuga utazifite. Ntabwo bishobora kubaho ko umuntu ashobora kuba azi neza inzira wenda imwerekeza ahantu, ariko akaba yakomeza agashidikanya.
ibyo byaba ari uburwayi, hari ibintu udashidikanyaho. Tuvuge niba ubu turi kumwe tuvugana, gushidikanya ko ndiho mvugana nawe naba mfite uburwayi. Ubu turiho turavugana, ndumva yuko turiho tuvugana, ni jyewe uriho ubikora, hanyuma amaso yanjye arakureba akakunyereka. Ibyo numva nta bishidikanya. Ngiye kubishidikanyaho byaba ari ubwoko bw'uburwayi. Hari igihe ngo umuntu ashobora kurwara akagera kure, noneho agasigara ashidikanya niba ari muzima cyangwa se niba ibitekerezo yumva afite atari iby'umuntu wenda wapfuye. Ariho n'umuhanga ugeze kujya abaza abantu akababwira ati ariko ubwo mwibwira ko muriho cyangwa murota muriho. Noneho abantu bakambwira ati twe turumva turiho. Niki kibabwira ko muri hose, ko ari mwebwe muriho cyangwa se ko mutarimo murota? Icyo gihe rero hari ubwo nyine n'ibyo wari uzi utangira gushidikanya, kugira ngo uzabwire umuntu ko ibyo urimo utekereza ari ukuri koko atari inzozi. Bisaba nyine ngira ngo gutekereza byigiyeyo imbere. Hari uwitwa Descartes yaravuga ngo ubwo ntekereza ni ukuvuga ko ndiho. Ariko se umuntu ntiyarota anatekereza? Nabyo ni uko. Ariko burya kugira ngo umenye neza yuko ibyo urimo atari inzozi, ubundi nta muntu akenshi urota arota. Ukaba uti narose ndiho kuro ndimo ndota. Iyo binabayeho icyo gihe ushobora kuvuga uti ndiho ndatekereza ko ntekereza ko ndota. Ibyo iyo bishyize nko mu nshuro nk'eshatu enye, ubwo inzozi ziba zarangiye, kuko nta muntu ukora intekerezo igera aho ngaho yari mu bitotsi. Ubu ni ukuvuga ko uwagera aho ngaho ashobora gukora uwo mwitozo akavuga ati ndimo ndibwira ko ndimo kurota. Uwo muntu hari ibyo bavuga mu gifaransa aho bavuga ngo je pense donc je suis. Ndatekereza, none ubwo ndimo ntekereza, nkaba ntekereza ko ntekereza, ubwo ni ukuvuga ko ntekereza, ni ukuvuga ko ntarimo kurota, ni ukuvuga ko ibyo ndimo ari ukuri kw'ibintu. Hanyuma hariho n'ibindi bya kera mu mibare, muzi ko twayaga twiga imibare ariko warangiza ugatanga umugabo, noneho ukabona ko ibyo bintu koko ari byo. Iyo watanze umugabo ubona ko ari byo. Ushobora nabyo no kubaza umugabo ariko wowe turi kumwe urabona ndiho ndarota cyangwa ubwo ni nko gutanga umugabo. Ariko byose abantu bashobora no kubigarura bakavuga bati no mu nzozi wenda warota urimo utanga umugabo. Ariko ibikorwa byo gutekereza kimwe gihamagaye cya mbere, cya kabiri, iyo bigeze mu cya gatatu uba wumva ko utarota, uri maso. Iyo watangiye gukora ibyo umuntu yakwita ko ari nka gymnastique cyangwa uko kugenda uzunguza ibitekerezo, ntabwo umuntu urota azunguza ibitekerezo, ntabwo abigoronzora bijyana. Ubundi kurota buryo burimo uruhuka. Umuntu uruhuka rero ntakora ibintu bivunanye, nyine ikije kiraza, ndetse hari n'ubwo biza bidakurikiranye kugira ngo bidasaba nyine izo mbaraga zikubuza kuruhuka. Hari izindi nyito z'ibintu bibera mu muntu, harimo icyo gukeka, kujijinganya cyangwa se guhuzagurika. Ibi ngibi byaba bifite aho bihuriye n'iki cyo gushidikanya? Birahahuriye. Kugira ngo ubyumve neza, ni nk'uko wafata umurongo uturuka ku kumenya ugana ku kutamenya. Hari igihe uvuga ibintu ndabizi, cyangwa se hari ibyo nzi, hari n'ibyo ntazi namba, cyangwa se iki ndakizi, ikindi sinkizi namba. Noneho uwo murongo uva ku kumenya ugana ku kuyoberwa. Iyo bintu byegereye kumenya urakeka. Tuvuge uti ndakeka hano ndi ari mu mujyi wa Kigali. Ni ukuvuga hari icyo uhereyeho cyegereye ku kumenya. Tuvuge wenda wa mugani, hari
ibintu abantu bajya bakina, umuntu akaba yagufunga nko mu maso, bino bajya bakorera abantu surprise, bakamushyira mu modoka bakamugeza nk'ahantu hatari ikimenyetso namba kigaragaza aho ari, bakamupfukura bati ubu ngubu urabona birahuri. Hari igihe rero ureba ukabona wenda warigeze kuhamenya, cyangwa se ukareba ugakurikiza ibihari icyo bisa nacyo. Iyo uvuze rero uti ndakeka ko, ni ukuvuga ko biba byegereye kuba ubizi, ni ukuvuga ko ibyo uzi wenda biba birenze nka 50% by'icyo ngicyo ushaka kumenya aho ukuri. Noneho kujijinganyaho ubuzi bike cyane, ku buryo no mu kuvuga ijambo ridasohoka wumva kujijinganya kenshi biza no mu magambo. Ukajijinganya wakubaza wati se ibi ngibi bimeze bite, ukumva haje nk'ibisubizo 3-4, ukareba icyo uheraho n'icyo ukomerezaho, ubwo biba biri munsi yo gukeka. Noneho guhuzagurikaho biba byegereye kuyoberwa, kuko uvuga ibintu n'ikinyuranyo cyabyo, ni ukuvuga yuko ubugana kutabimenya. Hanyuma rero aho waganisha mu gushidikanya ni nka nyuma gatoya yo gukeka. Ku buryo rero ibyo byose biri kumwe muri uwo murongo uri hagati yo kumenya no kuyoberwa. Iki ni ikiganiro Twige Kubaho kuri Radio Mariya Rwanda, kibageraho ku cyumweru saa 12:30 za mu gitondo no kuwa kabiri nimugoroba saa 3:30. Twige Kubaho. Ibi ngibi tumaze kuvuga numvise muganisha cyane ku bantu, ariko se umuntu arebye nk'ibindi biremwa, hari nk'ibihugu usanga abantu borora inyamaswa zo mu gasozi ariko ziba mu rugo nk'imbwa, ndetse ugasanga bafite n'ibintu ukuntu bazitoje mu byo bakeneye ko zibafashamo, kimwe n'andi matungo, inka, ihene, amatungo yo mu rugo cyangwa inyamaswa muri rusange. Ibi biremwa bindi byo nabyo byifitemo icyo kintu kibera imbere cyitwa gushidikanya. Ubundi ni ukubura amagambo yo kubivuga. Ubundi icyo gikorwa cy'imbere kibera mu muntu, ntabwo kibera mu kindi kitari umuntu. Ariko turabivuga, ushobora kuvuga ko imbwa yamenye shebuja, cyangwa se izi mbwa batoza guhunahuna ibiyobyabwenge n'ibisasu, ko yamenye ahari igisasu cyangwa ahari ikiyobyabwenge. Noneho hariho n'izigiye kuzajya zihunahuna ibya corona, ikaba yamenya ikizamini kirimo corona n'ikitarimo corona, kuvuga sample, icyo bafashe bashaka gupima, ikaba yabimenya. Tubyita ko ari ukumenya, ariko mu by'ukuri ni ukumenya kw'inyamaswa nyine gutandukanye no kumenya k'umuntu. Umuntu amenya kubera ubwenge afite, inyamaswa zidafite. Inyamaswa yo imenya kubera ibibyumviro by'umubiri, ni ukuvuga kubera yuko izi kwinukiriza ikumva kurusha uko umuntu yakwinukiriza. Ubwo buryo bwo kumvisha izuru, mu Kinyarwanda cyo hambere bavugaga guhura, ni nko guhura cyangwa kureha cyangwa gukubita izuru. Iyi mbwa iri mu burari bw'ikikurikiye bavuga ko yakubise izuru. Ibyo rero inyamaswa zibigira ku buryo butambutse abantu. Umuntu afite gihambaye n'ubwenge, ariko burya imyinukirize ye n'imyumvire y'umubiri ni mito cyane ugereranyije n'izindi nyamaswa. Umuntu rero amenya kubera ubwenge bwe, hanyuma inyamaswa zo zikamenya kubera iyo myanya y'umubiri, uburyo yumva. Nk'imbwa ishobora kumva umuntu yihamagara ari kure cyane, ukabona irirukanse, ariko wowe utigeze wumva ako kantu, niba ari nko kuvugiriza cyangwa se gusifura, ibyo ngibyo imbwa ibyumva cyane, kubera buryo uko amatwi yayo akoze, uko iteye muri rusange. Burya n'igisiga gishobora kureba hasi kikabona nk'inzoka kiri hejuru cyane kure, kikaba cyamanuka kikayitwara, igihe wowe uyegereye utanayirebaga.
cyangwa se izi nyoni ziroba, ishobora guhagarara hejuru cyane ikabona ifi iri mu ndiba y'uruzi, ikaba yamanuka ikagenda ikayifata. Ibyo rero ni bwo buryo bw'inyamaswa bwo kumenya, nibwo buryo bw'inyamaswa zishobora no kuba wenda wavuga uti zirashidikanya. Ni ukuvuga yuko muri za mbaraga zazo hari aho zigarukira nazo, bwa bushobozi bw'inyamaswa bwo kumenya hari aho nazo bugera bukagabanuka. Umuntu yavuga ko ari ukumenya cyangwa ni ukumva? Ni ukumva nyine, ariko mu rurimi rwacu tukumva ko ari mu rurimi rwo kuvuga mu bantu bavuga ko imbwa yamenye, uvuga yuko inyoni yamenye hari ifi, niko tubyita. No mu Kinyarwanda burya iyo umuntu avuga ati rekera aho nabyumvise, nabyo abakubwira yuko yabimenye. Kumva no kumenya bijya kwegerana, biregeranye. Nkatekereza rero yuko muri urwo rugero inyamaswa ishobora gushidikanya iyo kwa kumva kwayo, kwa kubona kwayo, kureba kwayo kwegereye aho ubushobozi bugarukira. Tuvuge wenda nk'icyo gisiga kiramutse kiri kure cyane, gishobora no kubona niyo byaba ikizi cyangwa kikabona nk'igipupe kimeze nk'inzoka, ikaba yajya aho inzoka yamanuka ikaza aho ngaho. Ni ukuvuga iyo bintu bigeze ahantu byenda kutinjira mu bushobozi bwawe bwo kumenya, aho ngaho hashobora kuba mu gushidikanya. Aho ngaho rero naho twavuga ko ari ugushidikanya no kuri iyo nyamaswa, kubera nyine yuko ubushobozi bwayo bwo kumva no gukoresha bya bindi bita instinct ku nyamaswa cyangwa se ibyumviro by'umubiri wayo, iyo bifite aho bigarukira, icyo gihe nyine hari aho nayo yashidikanya. Tugarutse ku bantu, ese abantu bose barashidikanya? Se bibabaho ku rugero rumwe? Umwana ashobora gushidikanya kimwe n'umuntu mukuru, igitsina gore cyangwa se igitsina gabo bashobora gushidikanya kimwe, mukurikije imiterere n'imitandukanire n'ubudasa bw'abo bantu muri ibyo bigero cyangwa se ibyo byiciro maze kuvuga. Bibaho ku rugero rumwe se, cyangwa se habaho abantu wenda bashidikanya gahoro? Ndagira ngo aha naho mutumare amatsiko. Ngira ngo gushidikanya biba mu rugero n'umuntu ashobora kumenya, nk'uko abantu batamenya kimwe. Hariho umenya yabishyizemo ubushake akabikurikirana kugeza abimenye, akaba afite n'ingingo zituma arushaho kumenya. Uwo nguwo ashidikanya mu rugero rwe. Hakabaho n'undi wenda ubishyiramo ubunebwe, akaba yashidikanya agahera mu gushidikanya kwe ntikugira icyo kumufasha, kubera wenda ko atabishyizemo umwete, cyangwa se ko n'umubiri we uko uteye ntabwo umuha umwanya wo kubona ingingo zimufasha kudashidikanya, cyangwa se n'ubwonko bwe wenda bufite ubushobozi butoya ugereranyije n'ubwundi. Ngira ngo twavuga mu magambo avunaguye yuko umuntu ashobora gushidikanya mu rugero ashobora kumenyamo. Nk'uko abantu batamenya ku buryo bumwe buringaniye, ni nako no gushidikanya abantu badashidikanya mu buryo buringaniye. Dukurikije wenda nk'ibisobanuro muduhaye, biragaragaza ko umuntu ashidikanya ku kintu kiri aho ariko adasobanukiwe neza. Ese byaba bifite akamaro ku muntu ku giti cye cyangwa se ku mibanire ye n'abandi bantu? Hari akamaro byaba bifite cyangwa se byaba ari bibi? Akamaro biragafite cyane, kuko iyo udashidikanya ushobora kubeshya. Umuntu akubajije niba ibingibi ubizi, ugahamya yuko ubizi kandi ubizi igice, icyo gihe ubeshye. Tuvuge ko wenda ari nk'umuntu uyoboza, umuntu akanyoboza ahantu kugira ngo umwereke ko mpazi, nkubwira nti nibyo koko iyi nzira nuyikomeza uragerayo. Muri we abashidikanya, hanyuma akakubwira nk'udashidikanya, icyo gihe nyine aba ari umubeshyi. Hanyuma habaho no kwirarira, ugashaka kudashidikanya, ugashaka kumva yuko ibintu utazi neza ubizi neza. Icyo gihe ni amakosa. Ariko nanone habaho no gushidikanya bisa n'ingeso, aho unashidikanya ku bintu biri ukuri, ibintu utagombye gushidikanyaho. Niba bakubwiye bati umwana na se, umukuru ni se, wowe ukajya gushidikanya,
urumva icyo gihe ufite ubumuga bundi uri umuntu wabigize umwuga cyangwa se uri mu Rwanda nabyo nta mpamvu yabyo. Iyo ikintu kigaragara kiboneka neza ukakijyaho impaka, icyo gihe biba ari ubundi burwayi bifite akamaro, ariko kandi ntibivuga yuko ako kamaro ugomba kugakurikirana n'igihe ibintu bigaragara neza yuko nta mpamvu yo kubishidikanyaho. Mu kiganiro cyaherutse ubwo twavugaga ku mpungenge, hari aho nageze mbabaza ikibazo cyerekeranye n'imibanire y'abantu n'abandi. Ndagira ngo tugarure iki kintu kijyanye n'imibanire y'abantu n'abandi muri iyi ngingo ivuga ku gushidikanya. Hariho abantu batajya bizera abandi mu mibanire yabo. Ese umuntu ntashobora gushidikanya ku mibanire ye n'undi na mugenzi we? Iyo bimeze bityo ntibiba ari bibi, ntibishobora gutuma abantu babana baryaryana, uvuga ati kanaka turabanye ariko ntawamenya. Iyo ntawamenya mu mibanire y'abantu. Hariho ibyo umuntu yakumva akaba yashidikanya muri we akaba yagira ibyo ashidikanyaho. Ibyo bimugirira akamaro nyine ko gukomeza no gushakashaka kugira ngo ashake ukuri kwabyo. Ubu rero hariho ibyo twumva kenshi, ibyo tubwirwa, ibyo dusoma, ibyo duhura nabyo. Ibyo bintu akenshi ugomba kwitwaza icyo umuntu yakwita ko ari nk'ikiranga umuntu, cya kindi kigufasha kugera imbere y'ikintu ukavuga uti iki gitumye mbimenya. Hari icyo ureba ukakimenya, hari icyo wumva ukakimenya, hari n'icyo utekereza ukumva urakimenya. Hari igihe rero amakuru umuntu abona, amakuru ni ukuvuga icyo umuntu yakira cyose. Hari ibyo twumva, ibyo bintu iyo utabigizemo gushidikanya hari igihe wibeshya kandi bikaba bibi cyane. Ako kamaro kakaba nk'uko wari ubivuze mu mibanire y'abantu n'abandi. Tuvuge nk'ubu ngubu hari ibintu byinshi bitandukanye. Tuvuge nk'iyo tugeze imbere y'urupfu, iyo umuntu yapfuye, hari igihe tuvuga tuti uyu muntu yishwe n'indwara, ariko kubera yuko ubumenyi bwa muntu ufite bugarukira, abaganga bakaba batarabonye iyo ndwara, umuntu akaba yaza akubwira ati yararozwe kandi dore uwamuroze. Iyo ubiyoye gutyo ukabifata ukavuga uti uyu muntu yararozwe kandi umuntu wamuroze agombye kuba ari uyu nguyu. N'iki icya mbere ntuzi koko niba ari uburozi, koko ubuzima bwacu buratangira bukarangira kandi bugira ikiburangiza, kandi ikiburangiza ntabwo cyari cyamenyekana mu buryo bwuzuye ku buryo uvuga uti nzi neza iteka ikisha umuntu. Hari igihe abantu, imiryango ipfa ikitwa yuko uwapfuye yarozwe, akagomba kuboneka. Ibyo rero iyo bitajemo gushidikanya mu uti bishobora kuba atari byo, ushobora gukora amakosa mabi cyane. Igihe ushatse kubihamya nk'aho ari ukuri, uhagazeho, kandi uri muri cya gice hagati muri wa murongo uhuza kumenya no kutamenya no kuyoberwa, ukirimo hagati utarigeze ubihagararaho. Tuvuge nk'indwara zitandukanye, indwara zamenyekanye nyuma ariko wenda zari ziriho na mbere hose. Wafata korona, ugafata sida, ugafata izi ndwara za diyabete, indwara zimenyekanye vuba, ugafata indwara zica abantu. Hari indwara zamenyekanye hanyuma ku buryo tahamya neza yuko ziticaga n'abantu mbere, ariko abo zishe bakaba bakwitwa yuko barozwe. Ndibuka ko kera bajyaga bavuga yuko umuntu ngo yapfuye asaba amazi ngo bari bamuroze igisiga, ikiyoni. Icyo gihe rero ukaba wavuga uti bari bamuroze, cyangwa se n'igituntu bavuga ati bamuroze igituntu. Yewe n'ubu ngubu hari umuntu wakubwira ati umuntu wakubiswe n'inkuba, ariko ni inkuba y'intererano. Muzi ko umwijima, iyo umuntu arwaye umwijima ashobora kubyimba inda, bakavuga ko bamuroze urushwima. Nabyo nuko bakabona iteka ibyo bintu. Iyo utabishyizemo gushidikanya ushobora kugwa mu ikosa ryo kwibeshya no kubeshyera abandi. Ibyo rero ni ibintu nyine byo kwitondera. Ugize amahirwe umenya ukuri, ariko wabona harimo gushidikanya, hari impamvu
ituzuye ukaba washidikanya ntacyo bitwaye. Ahangaha mutweretse koko ibyiza byo gushyira icyo kintu cyitwa ugushidikanya mu by'umuntu yakiriye, mu by'umuntu abonye, ko kubishidikanyaho bishobora kumurinda ikintu cyatuma ahungabanya imibanire ye n'abandi bantu. Ariko se nta gihe uku gushidikanya gushobora gutuma nanone ya mibanire y'abantu n'abandi ihungabana? Nagira ngo mbere wenda yo gusubiza n'icyo ngicyo ngire n'icyo nongeraho ku bijyanye n'akamaro ko gushidikanya. Ubwo twari turimo tuvuga wenda ku bijyanye n'iby'indwara n'iby'iki, ariko ubu hariho n'amakuru menshi yaba mu binyamakuru, izi mbuga zitandukanye zitanga amakuru menshi cyane. Ubu ngubu amakuru asigaye yuzuye, amakuru menshi ariyo, amakuru menshi yandi atariyo, amakuru ashobora guteranya abantu, amakuru abantu bashakisha kugira ngo babone amafaranga cyangwa se kugira ngo babone nuko bikorera ibiri mu bitekerezo byabo. Aho rero iyo utagize gushidikanya kuri ibyo by'amakuru atangwa avugwa, icyo gihe nanone ushobora kugwa mu mutego w'ibyo byose, ukaba wakora nabi, ukaba cyangwa se wajyana ikitari ukuri ukacyita ukuri. Ibyo byose ni uko. Ibyo rero ni akamaro, ariko hariho n'ibitafasha. Nanone iyo ushidikanya ku bintu nyine bikwiye gushidikanywaho, hari ibyo umuntu atashidikanyaho. Ibyo twahoze tuvuga, niba uri imbere y'ikintu kigaragara wowe ukavuga yuko kitagaragara, icyo gihe nyine ni ubwenge bw'abantu buba buriho gushaka icyayobya abantu. Kuko ubwenge, hari abakoresha ubwenge kugira ngo bajijure, ariko hariho n'abakoresha ubwenge kugira ngo bajijishe, barengere inyungu wenda zabo cyangwa se inyungu zindi bashaka, cyangwa se bagire n'uwo barengera n'icyo barengera wenda mu rwego nabo rwo kwirengera. Ngira ngo rero ni bibi cyane gushidikanya ku kintu kitagombye gushidikanywaho. Niba umuntu avuga ati iki ngiki kivuze gitya, gisobanura iki, noneho wowe ukajya gukora nk'aba bantu kera hari abantu bitaga abasofiste, ni ukuvuga abahanga bo kuburana amahugu. Abo bantu babaho, hari abahanga bo kuburana amahugu, akaba yagutsinda kandi adafite ukuri. Abo ngabo urumva ni bibi cyane, ntawabishishikariza abantu. Nta n'uwashima umuntu kuko ari umuhanga kuko yatsinze adafite ukuri. Ubundi umuntu yagashimye ukuri, agaharanira ukuri, hanyuma agahunga ikitari ukuri nk'uko ahunga ikitari cyiza. Ni bibi guhakana ikintu kiri aho cy'ukuri cyangwa se kigaragara, kuko wenda wumva cyagukururira nk'igihano, cyangwa se wumva kubera kumva hari inyungu zawe zahungabana, ukaba uri umuntu washakisha uburyo bwose kugira ngo ukuri kwigireyo, ukakwigizayo kubera nyine inyungu runaka utegereje. Ibyo rero ni bibi. Hari akamaro, ariko hari kandi hari n'ikibi cyo gushidikanya. Hari ikidashidikanywaho. Iyo ushidikanya mu kidashidikanywaho, ubwo buri ikibazo nyine. Iki ni ikiganiro Twige Kubaho kuri Radio Mariya Rwanda. Twige kubaho. Bakunzi ba Radio Mariya Rwanda, mwabonye natwe muri iki kiganiro. Uyu munsi naha tugisubikiye. Tuzakomeza ubutaha Padiri Kayisabe Vedaste adusobanurira byinshi kuri iyi ngingo ivuga ku gushidikanya. Mukomeze munyurwe na gahunda za Radio Mariya Rwanda. Mwari kumwe na Vincent de Paul Ntabanganyimana. Icyo cyari ikiganiro Twige Kubaho kuri Radio Mariya Rwanda. Ikiganiro Twige Kubaho mugikurikira ku cyumweru saa 12:00 za mu gitondo no kuwa kabiri saa 3:00 zo ku mugoroba kuri Radio Mariya Rwanda.
mukeneye kuduha ibitekerezo cyangwa se mubaza ibibazo bijyanye n'ingingo tuba twaganiriyeho muri iki kiganiro, mwatwandikira kuri email yacu twigekubaho@yahoo.fr. Twige kubaho.